Kuri wa mbere tariki 11 z'ukwezi kwa mbere 2021 nibwo mu rukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge hatangiye kuburanishwa urubanza rurebwamo Kayihura Christophe yahoze ari umupolisi muri Polisi y'u Rwanda. Uyu rero akaba ashinjwa icyaha cyo gukubita no gukomeretsa umumotari witwa Nsabimana Evariste bikamuviramo uburwayi ndetse n'ubumuga kugeza ubungubu. Avuga yuko agifite ndetse bwamubujije gukora akazi ko gutwara moto yakoraga mbere ubwo yakubitwaga. Uyu Nsabimana Evariste mu kiganiro twagiranye avuga yuko yakubiswe n'umupolisi ubwo yamusangaga yajyanye umumotari mugenzi we kwa muganga. Umumotari nyine wari wakoze impanuka akaza kumukubita, bitavuga yuko abamotari bagira amakosa atandukanye mu muhanda, bityo akaba igera muhanye nk'urwego rwo guhana aba bamotari bagenzi be muri rusange. Ibi biravuga yuko byaje kumuviramo ingaruka zitandukanye zituma kugeza n'ubu ngubu yicaye mu rugo atakibasha kugira imirimo yikorera bitewe n'ingaruka z'izonkoni yakubiswe n'umupolisi Kayihura Christophe. Nari umumotari mu mwaka washize mu mujyi wa Kigali, aho natwaraga abantu n'ibintu kuri moto. Ku itariki 24 z'ukwezi kwa 10 ahagana saa 10 n'igice natwaye umugenzi mukuye Kicukiro I Nyanza nerekeje Sonatibe. Tugeze Kicukiro Centre nsanga habereye impanuka aho umumotari yari yagonganye n'umunyonzi w'igare. Bikimara kuba abantu barahageze barabaterera bakura muri kaburimbo babaryamisha muri pasiparume. Mageze mbona abantu barashungereye ariko nta muntu wo kubitaho uhari. Mfata telefoni yanjye kuko numvaga mu maso yanjye harimo amarira, ndavuga nahari nanjye ibi bizambaho mburu ntabara. Ndavuga ariko reka mbikore wenda nanjye nzabona uwantabara nibimbaho nina namubona nabwo ineza nzayisanga imbere. Mfata telefoni mpamagara ambulance ndababwiye hano habereye impanuka ariko ndabona nta bantu bari gufasha aba bantu. Baransubiza ngo abo bantu nitubafashe bagize iyo mpanuka tubajyane kuri Centre de Santé iri hafi aho babe babitaho babakorera ubutabazi bw'ibanze. Hafi aho hari abapolisi b'umutekano bano ba patrouille ndabegera ndababwiye rero mpamagaye ambulance imbwira yuko itari buze ngo tubajyane kuri Centre de Santé. Nagira ngo mumfashe moto yanjye muyisigarane kuko uyu muntu ntiyakwicara kuri moto. Muheka mu mugongo mushyira ku bitugu, motari yavaga amaraso adashobora kwigenza mushyira ku bitugu, mbwira abandi bantu bari aho baramfasha bamfasha umunyonzi w'igare n'uwo yari ahetse. Twabajyanye n'abantu batatu kuri Centre de Santé Betesida. Tugezeyo muganga abitaho arambwira ati aba bantu ndabona ikibazo cy'umumotari aricyo gikomeye, ngiye kumwohereza ku bitaro by'i Masaka niweho murwaza we. Ndabyemera ndavuga ni moto yanjye nubwo nyisize ku muhanda ntagira utubuzima bw'uyu muntu buri mu kaga iyaba yakiraga gusa, nibyo natekerezaga. Hashize iminota 22 haza umupolisi wa trafiki witwa Kayihura Christophe. Ahageze asanga ku ijire yanjye hariho amaraso arambwira ati ni wowe nje kureba wakoze impanuka. Ndambwira ni si njyewe wayikoze, ari hano mu nzu muri sale y'abarwayi. Ndamujyana ndamumwereka. Ubwo nari mfite mituweli mu ntoki n'irangamuntu by'uwo murwayi njya kubifotoza. Mumweretse amuhata ibibazo byinshi ariko umumotari ananirwa gusubiza. Yaramubazaga ati uvuye hehe, wajyaga hehe, wari uhetse nde, mbese ibintu byinshi. Kubera ko umumotari yari arembye gusubiza biramunanira. Muganga baraje arambwira ati rero gira vuba ufotoze iyi ndangamuntu n'iyi mituweli nguhaye, nanjye ngiye kuba nuzuza taransiferi mbohereze ku bitaro bya Masaka ku buryo mbiransi irasanga byose byamaze kujya ku murongo. Ntimutinde aha ngaha kuko ndabona arembye. Nuko umupolisi yishima mu mutwe ngo abamotari b'i Kigali baramurambiye ngo ni babi barasuzugura ngo ntago bumva ngo bityo ntago yiyumvisha ukuntu umumotari yagonze umunyonzi amuturutse inyuma. Nuko arampamagara ngo ningaruke ambwire. Ndagaruka ankubita urushyi muri ritama, ankubita n'urwa kabiri ncika intege mba nituye hasi. Nituye hasi ankubita imigeri ibiri, urabona iri ryinyo ryacitsemo kabiri n'iri ryavuyemo ry'uruhande
hehehe ndetse niri ryavuyemo maze kwitura hasi amfata gutya mu izosi arambwira tubungiye kukurasa cyangwa nkufunge kugeza igihe abamotari muzamenyera ko mugira amafuti mu muhanda aransohokana angeje mu marembo y'ibitaro nitura hasi ankubita imigeri niko kuvamo kwa yamenyo wabonye icyankijije abaganga n'abarwayi n'abarwaza bose barakomereye ariko habura uwamunkura mu maboko ko yari afite n'imbunda ubwo amaze kunshyiraho ngaho mu marembo y'ibitaro yari ari kwitaba telefoni ajya ku ruhande yitaba telefoni yitabye telefoni nanjye mpamagara ku 112 ndabwira nti murantabare umupolisi ansanze kwa muganga naherekeje umuntu wakoze impanuka arahankubitiye ndikumva nenda gupfa ndetse arimo no kuvuga ko nava kuri telefoni ari bundase none abantu baraha bamutinye ni muntu abara hari wenda mwebwe mwarokora ubuzima bwanjye nta bundi bufasha nsigaranye cyokora polisi yo gaheka hashize nk'iminota nk'itatu mbona haje ivatiri irimo abapolisi barambaza bati ni wowe uri kuvugana na polisi y'igihugu ngewe umupolisi nuwuhe n'uyu nguyu yari akivugira kuri telefoni baramutwara barambwira bati nawe ngwino tukujyane ujye kwivuriza Kacyiru ndavuga ni reka reka umupolisi wanyansanze kwa muganga natabaye umuntu wakoze impanuka aranzengereje agiye kunyica uretse ko muhageze ndavuga ni ku mutima nimba kurikira hari igihe bitangwa amahoro nkapfirayo ahubwo reka nivuriza aha ngaha ubwo nimpapfira nuko ninahakirira nabyo nuko muganga waraho amataransiferi ijya ku bitaro byo ku Muhima ngeze ku Muhima naraharwariye mparwarira iminsi 9 icyakora abapolisi baransuye bo ku Muhima bama transferi naho ijya mu bitaro bya CHK niyo iyo ngiyo niyo ngiyo ubwo rero ikibazo nari mfite gikomeye kubera kwitura hasi no kunkurubana no kunkubita imigeri narwaye isereri narahagararaga nkazungera kandi bari baramvuye ubwo ngeze kwa muganga CHK mparwarira iminsi 6 naho banyohereza kuri uyu muganga banyandikiye uwo muti iyi ni transferi iva kuri uyu muganga wa CHK ijya kuri uyu mu bindi byumba ubwo hagataho ndaharwarira aho mariye koroherwa mbona kubaho muri Kigali nirwaza mbayeho nabi ibintu biranyobera umugira neza arantegera ntaha iwacu muri Nyagatare njya kurwarira mu rugo ubu izi ngizi ni fagitire z'ibitaro izi zose ureba ni fagitire wenda utubwiye muri makeya yose hamwe angana gute muri makeya yose hamwe amafaranga amaze kwivuza n'amatarasiporo byose mbikubiye hamwe ni 234 n'utundi dufaranga dukeya turenzeho ubwo hanyuma yaho byanteye ingaruka zikomeye kuko na cyane ko iyi ngiyi ni expertise ya muganga wa CHK muri iyo minsi dore niyi niyo urebe ukuntu bimeze muri iyo minsi ubwo nari naciye no mu cyuma urabona ko niyi nayo ni sikaneri banyujijemo mu mutwe haranze gukira ko nari uyu munsi ndacyarwaye ntabwo nshobora gutwara moto iyo nyicayeho nk'iminota 20 gashira ndongera nkazungera nkagira ya sereri mu mutwe ubwo rero muri macyo gukuva icyo gihe akazi k'ikimotari warakaretse naragahagaritse ntabwo nkigakora kubera ibyo bintu cyokora njya mu murima nkahingaho gatoya nkataha ku motara narabiretse na moto nakoreshaga yari ya koperative bari barankopye ubwo nyine kubera kurwara baraza barayitwara dore inyandiko bampaye igaragaza ko moto yabo bayijyanye uyu ni umumotari wari wakoze impanuka hari nawe Nsabimana Evariste yerejyanye kwa muganga arasobanura uko byamugendekeye ndetse n'uko yaje kumva ibyakorewe mugenzi we wamutabaye akamujyana kwa muganga nyuma akaza gutungurwa no kumva yuko yakubiswe n'umupolisi amuziza ubusa ubundi navaga Kicukiro Centre nerekeza i Remera uretse ko n'ubu niba narajyaga i Remera sinkibyibuka uretse ko nyuma ariko baje kumbwira noneho ngeze hariya kuretoye hirya gato ku muhanda ujya niboyi
kwa karaga kaburimbo gashyashya gateganye na kandi gahanda k'igitaka kajya kwivura rya Betesayida nibwo igare ryanyinjiranye rihita rizamuka muri kaburimbo namukojejeho rero mpita nkubita umutwe hasi mpita ngo nyuma rero yo kugwa nagiye muri koma ntabwo nongeye kumenya ibindi ariko maze kugarura ubwenge bukeye mu gitondo saa 11 nagize amatsiko yo kumenya ibyabaye kuko bwakeye nibona ndi haramwa mwaravure rya Betesayida uraribona ngira amatsiko rero yo kumenya ukuntu byagenze kuko narirebaga nibaza si ibintu byagenze gute nahise mbaza rero mubyara wanjye nawe dukoranamo hano mu mujyi ambwira ko nakoze impanuka hari umumotari waje aramfata amaze gukora impanuka angezeho abonye ukuntu ndambaraye hasi yumva ngiriye impuhe asaba uburenganzira umupolisi ko yanjyana harya hepfo ku iryo vuriro rya Betesayida umupolisi arabimwemerera ati ngaho mujyane ariko igitangaje ni uko mu makuru nakuruye nakomeje kumva bambwiye yuko umupolisi byageze nyuma amusanga kwa muganga aramukubita amubwira ati mwibwe abamotari amakosa yanyu amukubita ari uko amubwira ubwo nanjye rero naje gushakisha nimero z'uwo mumotari wamfashije ko yaramfashije cyane yangiriye impuhwe yaranyitangiye birenze n'ubu numva ntazabyibagirwa kirageza kumubaza se bimeze bite naje kumenya ko ariwe wamfashije mu kibazo nari nagize we bimeze bite nawe yambwiye yuko cyantangaje yambwiye yuko nawe arwaye bitewe n'inkoni yari yakubiswe kuko byaje kugera nyuma bibona ngombwa ko bamukuramo amenyo abiri twaje nanone kongera kubona nabwo nari ndimo niruka muri icyo kibazo hariya ku muhima muri polisi ambwira yuko nawe yaje guhita yinjira muri icyo kibazo cy'umupolisi wamukubise ko yaje guhita nawe yitabaza inzego zibishinzwe ahita ajya kumurega nyuma y'aho ngaho rero ntago nagize amahirwe yuko twakongera kubonana ariko twaje gukomeza kuvugana n'ubundi kuri telefone n'ubundi abantu iyo bari kuri telefone baba basa nk'aho bari kumwe cyane ko we yanagize ikibazo kirenze cyanjye ku buryo byahise bituma asa naho ataye equilibre mu kazi ntabwo yongeye gukora yahise ataha iwabo i Nyagatare bitewe n'icyo kibazo cy'uburwayi gusa ntabwo nagize n'umugisha wo kuba namusura ariko mfite gahunda y'uko ngomba kuzamusura nkamenya no mu rugo cyane ko hahise hikubitiramo n'iki kibazo cya corona kuko cyahise kiza mu kwezi kwa gatatu mu gihe ibibazo byari byabaye mu kwezi kwa cumi nyuma yaho dukomeza kubyirukankamo kuko nanjye nabyirutsemo cyane ndi nivuza bamatransiferi iwacu ni mu Bugesera bamatransiferi kuri ADPR mpageze biranga bamatransiferi i Kanombe biba ngombwa ko njya kwicisha mu cyuma hariya kwa rasitari akavure kahari bapima mu ibintu bijyanye no mu mutwe kuko zangize umugisha nsanga nta kibazo kirekire cyabaye ibyanjye bisa naho byoroshye ubwo nkomeza kwiruka muri ibyo bibazo byo kuri polisi cyane ko n'uwo munyonzi twagiranye ikibazo cyangwa twakoranye impanuka nawe byari ngombwa yuko mumenya nawe twubwo muri ibyo bibazo twagendaga tuvugana ese bimeze bite uwo umeze ute cyo kurangira umugisha nawe ntago byabaye birebire uretse ko byaje kugera nyuma nawe agasa naho arwaye aho yakiriye ubwo twahise tujyana ku muhima icyo amategeko asaba twaragikoze turumvikana n'umukobwa yari ahetse habaho ubwumvikane dukora amasezerano ko nta kindi kibazo ibyaho tuba turabirangije ubu rero hari hasigaye ikibazo cya Evariste aricyo na n'ubu ngubu kikirimo ariko nacyo twizera yuko ubutabera buzakora inshingano yabwo ubutabera bw'igihugu cyacu nabwo bwumva abantu cyane
kwizera yuko rero nacyo kizakemuka kandi kigakemuka neza. Uru rubanza rwagomba kuba kuri uyu wa mbere rukaba rutabashije kuba bitewe n'uko uwunganira mu mategeko Kayihura Christophe atabashije kuboneka bitewe n'uko amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus atemera yuko abantu barenga mu karere bajya mu kandi, kandi uwo munyamategeko umwunganira akaba atuye mu ntara. Umucamanza yanzuye yuko urubanza ruzasubukurwa ku itariki 9 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka wa 2021, cyane ko Nsabimana Evariste nawe nk'umutangabuhamya akaba ari nakubiswe kandi akaba yaratanze n'ikirego cyo kuregera indishyi isunze ubushinjacyaha, nawe akaba atuye mu karere ka Nyagatare, nawe byumvikana ko bitamworohera kuba yagera mu mujyi wa Kigali, dore ko urubanza ruranishwa n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu mujyi wa Kigali.